Yo boss, mambo vipi? Bahaye ibyanyu nyuma ya Lady Ink na Pifla. Twikomereza filime yacu. Bimeze biti? Ni ku gasobanufilms.com. Bano bahungu nimba banywe biki? Wumve. Lady Ink. Modest, goddamn go crazy, go active. Question, modest track, selector, mother that is it. Uramwumva ariko? Feed the select with the baddest, darkness only represent. Wumve? Kabagereho mwese. Turaba filime y'umwaka. Yo. Skia Pifla. Uramwumva ariko? Yamwegere hafi mbahesho uyu munsi tugiye kura filime y'umwaka. Naraisa munandika breakfast adibi jombo ingituma nzihana nka esap na Rihanna chomoke mvuye digarane shumi cyanjye cukala waves komikara nintege zibi para ako iyo umusaza buri umusaza sibyo siko umuntu ari bukumva ibintu ari marabizi yo Naraisa munandika breakfast adibi jombo ingituma nzihana nka esap na Rihanna chomoke mvuye digarane shumi cyanjye cukala waves komikara nintege zibi para nantumu sibifunga kubo story bw'imipunga nislinga bamashenge ngwino kumva bavye barapa sudi muri super sinjya kure nka madiba plug mping maraho utabikunze wasunde bitch yawe ikazisun ndarasa abana babo turasa ongeze hose ntaruka nta story baheruka ndarasa naruhuka ndarasiko nta guhunga kuko two muri club ni flow zanyu mwana nta mifungo ngwino ufate byawe ndito ikame misiso Umve Skia Pifla kuko two muri club ni flow zanyu mwana nta mifungo ngwino ufate byawe ndito ikame misiso Lady Ink yewe umve Lady Ink nimba ngwibiki umve turashitse uyu murapera aratwika bamwita Lady Ink okay Ninjiriye DJ ndege n'abajama shenete zinagana kuri buru nkamagana ba after ba homie ba friend azihana uramwumva ariko Lady Ink okay Ninjiriye DJ ndege n'abajama shenete zinagana kuri buru nkamagana ba after ba homie ba friend azihana clips ndazibaha views ndazihaga ibisabo buhanga flex no murava nabikuye mihanda ho yakuye bihanga mwana ngenda hanga ndahanda Nitakabutinde mwari mu bubusinzi marine mu bubibe karani mukamyo y'ibishingwe muri karane birara muri club nebiraya muri toy nebe papa haise bisaze kuriswa sane kore flow sabasaza kore tochina kapa na kobe obe ngamagana kore rapa semikara wash harage birara muri club nebiraya muri toy nebe papa mano nindi yonzara insange yazize kugaba wize yize kubara ufite donda kugana undindi sabo bafana nja high haseka ndatembagara balance kigari mpaka mbarara simparara yanze kumira intoryi mfite boro yanze kumva mu nzozi mfite rap nkiri rangi danze kumva mu ntoki nanjye nemera ikofi narayizamu nandika mbaha ibyanyu tambika mu vibing mu bari wanyu muri karane birara muri club nebiraya muri toy nebe papa haise bisaze kuriswa sane kore flow sabasaza kore tochina kapana kobe ombe ngambagana kore rapa semikara wash harage birara muri club nebiraya muri toys nebe papa ayaba sibyo no buri muntu wese usobanuye agasobanura ashaka kuye mu gihe batarakwigana abantu bose bashaka kumera nkawe bivuze ngo ibintu ukora nta cyitegererezo utanga hano babwira ngo ndi nkora neza bandebere mukagira ngo ni imikino nuko dutangiye filime yacu Regents Rock Entertainment ku bufatanye
Okay, I'll go first. Rebe. Let me say. Okay, I'll go Sawa, first. reka mvuge mbere ni babiri. Let me say. Kamvuge? We don't really need to be. Ntabwo twari dukwiye kuba turi hano. See, we've been married 5 years. Tumaze imyaka 5 dushyingiranywe. Natani 6. 6 years. Yaba 5 yaba 6. This is like Nyine checkup for us. niho kuza kwisuzumisha tumenye Just to poke around the engine, nka kumwe umuntu imodoka agenda ngo bahindura amavuta replace a sealer. cyabagire ibyo bahindura mu modoka. Umugore n'umugabo baje ku therapist bamuganiriza ubuzima babayemo bamenye nyine bundi tubanye neza. Scale of 1 to 10, how happy are you as a couple? None se couple yanyu nko ku 10 mwishimye bingana iki? 10 being Nk'umunani. happy and 1 being. Rimwe tuba twishimye undi tukababaramo gake. Uninstinctively. Oya mumbwire ko mubanye mu by'amarangamutima n'umuburi. Ready? Uriteguye he? 8. Nk'umunani. Bose vugere bishimye 8 ku 10. How often do you have sex? Muryamana binkangahe? Understand the question. Kibazo nago tucyumva. Yeah, I'm lost. Nanjye byancanze. Thing? But because like is one very little or Tujya turyamana nka rimwe ubundi tukamara igihe tutabikora. N'umugore n'umugabo bagiye kugisha inama babaganga. nothing? Biri hasi. Sice ni hamwe bika amafaranga ye intwaro ze n'ibindi byose yifashisha. Bintu byose babipakiye babitwaye amafaranga ye yiciye abantu yari yarahunitse. Bikoresho byo byose babitwaye. Profile is our main priority. Umva tubanze tumenye igipimo cyacu ibikiranga ni muntu cy'ubundi. Phone taps, credit card. Credit card akoresha telefone ze muzikurure ibintu byose. Jay. You've reached the Smiths. We can't take your Baje no kumva amajwi bagenda basiga mu ngo umuntu yaguhamagara kubura And search the database. For what? muri database. Smith? Turebe ikize. Find him. Umushaka ahantu ari. Jane? Jen. Iki? I think I found him. Nabobonye. Where? Ari he? Here. Ari hano yaje. Yagasani. Mugabo bari guhiga amaze kugera hano. Heat sensor. Ibyuma bitangira kubera ko binjiriwe. Let's scanning all floors. Mugabo yabinjiriye. I thought I told you not to bother me at the Shari sinakubwiye ngo ntukansange mu kazi. Mrs. Smith. Uracyari umugore wanjye uracyari Mrs. Smith. Careful, Jane. I can push the button anytime. Shari urabizi ingenzi icyo nakora igihe cyose nkakora icyo nshaka. And a map. Umugabo yabateye mu kazi. Ngiye wa gasupo ya nyuma. Ukwiye kuvana ukaburirwa irengero. You really expect me to roll over and play dead? Urakeka navana ungahunga nkigira nkaho napfuye se? 6. And I'm not leaving. Ngiye ntago ndi buvana ngo ngende. Umugabo aje kubwira umugore ati burirwa irengero. Bose kampani zabo zabwiye ngo ugomba kwica umuntu wakubonye umwicenye itegeko rya mbere mwana ukwica wakubonye. Evacuate Penn City. Urabizi? Nimba twatewe tugiye kubitaho umupango wo kurigitisha ibintu byose. Amadosi ibintu byose bakabisiba hatagira n'ibimenyetso bakura hano. Byose barabitwika ibyo bakoreshaga mu kazi. Mukora sana. Hard drive zabo cyangwa se disk dire zabo ibintu byose byariho n'amasysteme bakoresha n'amabanga yabo y'abantu bishe nayo bapanga kwica barabisiba. Kugira ngo yubateye nanabica atamenye makuru ya company yabo kuni kora. Hey, abagore bahitaho ni company y'abagore bishyize hamwe ngo biteze imbere. Abagore basigaye bibumbira amashyirahamwe bakiteza imbere. Bafunguye company y'abicenye. Ariko bafite uwo bita daddy, ninyariwe boss wabo. Bazano kandi bose ni abastari, nta muntu uri muri iyi filime udafite hit. Hey. Nebe. Nasa hakurya ku yindi etage. Bahita baca mu madirisha bagurutse cyane. Hey. Umugabo yaje arashaka umugore we amwice kura y'imbunda. Umugore ahita acaho. Urabe bose mu rugo babanaga bitonda ari abamarayika batajya bavugana buri umwe azamada wiriwe neza Kristo yeza kuzwe. Umugore agendera no hejuru y'inyubako turashize. Bararebana. Chicken shit wa matotoro. Pussy wari pussy. Yesu Kristo kubyegereje umutima. Mubanaga mu rugo none umva igitutsi umugore amututse we ngo pussy. Umugabo ati ora amatotoro.
hayi uyu yaragiye azana ibikoresho byose byo muri batwitse bari abantu bajya gucika rebe nimba nta makuru yakuraho bafite ubwoba dore imbunda batangiye kurara bicaye bamenye kuri mukobwa kurira kampani y'abicanyi b'abahanga umusore kuri ibintu byose batwitse yabizanye arebe nimba nta makuru yakuramo y'ahantu baherereye amasidi bayatwitse 22, 18 and change. You got 18 hours until they close the book on both of you? Mama! We're on high alert here! Mama, turyamye amajanja! Twabuze gato ngo ngurase nzi kuri umuntu duteye. Sawa byihorere mama zikari imikino kumbeho k'icyana kinacyo n'ikicanye. You gotta take this bitch out head on. Umva iyo bitch ngo n'umugore wawe yica bigishoboka. Your wife, she's the enemy. Ura ntagaciro umugore ni umwanzi wawe. Ashobora kuba hano hanze riga yaduteye. Got it. Ndamubonye. Harako yabonye. Now we're talking. Buno no turi kuvugana. Question is how much is it to buy a vow? Hey, babonye ahantu umugore ashobora kuba yahungiye kuko ibintu byose babitwitse. Agapapuro babonye kumbikana hura neza n'icyapa kiri hakunino. Nahantu bari kubaka. Oh great, how's that new penthouse working out? Rebe. Just fine, thank you for asking. Umugabo yahageze no yise yambara twa tugofero two kwishansi. Ni etage iri kubaka umugabo yitavayo. Yamenye ko umugore wari muri iyi nzu. Ari ashobora kuba ari nabandi bantu bacikanye. Azamenye ibyo ari byo. Urebe. Yo. Hey. This is security. There seems to be a problem with your elevator, sir. Do you want Esanse rugiyemo ifite ikibazo. Take your time, I'm really quite comfortable. Oya nje meze neza muyikore nyirimo. Ko kumeze neza muri esanse ni ikijwi kiri kubaza. Jane madam. Ese niwe wahinduye ijwi uri kuvugisha sweetie. Ngiye guha agasopo ya mbere n'iya nyuma. Va muri uyu mujyi uhunge wigire nka wapfuye. Urabizi na hantu naje. Mbere na mbere uri kuri nivo igera kuri 70 uri muri esanseri. Iyo sanseri ndi kuyikontorora. Nshatse esanseri nayimanurika ibaze esanseri iriya migozi yayicitse wayitupfa. Mada iteka uransuzugura. Ntabwo uzi icyo nshoboye. Nta gitekerezo ufite cy'ubushobozi mfite bw'ibintu nakora. Let me guess. Kandebe. Shape charge on the counterbalance cable, 2 more. Buriya uri bugiye guturitsa sanseri imigozi imanuke ingeze hasi ariko siri buhagere. Hari uburyo nabikozemo. Did you also get the base charge of the principal cable? Iyo migozi nshobora kuyishwanya gusa nagukoze esanseri ikakumanuruka yitupfa. Ngiye guturitsa iyi migozi ya esanseri cyangwa unsezeranye kugiye kuva hano gahunga. Sawa. I give up. Ndemeye. Blow it. Turitse esanseri none usinyivamo. Ntago mpunga umujyi. Go on, blow it. Yego yituritse nyirimo none mbirebe. Urakeka ko nayituritsa? I think you won't. Ndakeka ko utayituritsa nyirimo. Okay. Sawa, ngiye kuyituritsa. Urebe. 5 5 4 4 Any last word? Vuga ijambo rya nyuma. They're hideous. Ari amarido waguze yahishaga ibintu byinshi nago nayakunze. Sanseri barayituritsa iri mu mugabo nyagasani. Barayituritsa. Kumbe umugore ntago ari witurikije. What the hell was that? Mukoze biki? What? You think about Soro umuseze sumaze kubara tuyise tuyituritsa nabicanyi bakorana nawe. Sanseri dore kuntu yamanutse. Sanseri kwica nabi ntago warukoka. Sanseri kubita seri iri mu mugabo. Umugore bagenzi be bamufashe kwica umugabo we. Gasani. Kwishansi. Umugore kumbe we yarari mu kimodoka hano hasi. Turano bakorera. Umugore yiciye umugabo. Abandi bagore bakorana kandi bambaye nk'abagore bakora muri office bose bikwije basa neza. Badasana bwa bukobwa bw'inaha burara mu tubari we busa nk'ubuzerereza. Bwambaye ibikini bitatu n'ibiki bwarapfumuye amaso n'iki byose. Wapono bambaye nk'abajisto makumbe nibo bicanye nibo babi. Impamvu bari abana rero bambara cyutumini amatatu ntagara abana babi. Kumbe umugabo ni muzima ari mu yinde sanseri yumiwe yewe mugore yaranturikije yazamutse yitangira itama yumiwe. Kumbe umugabo n'umuhanga yarari mu yinde sanseri esanseri baturikije yitezeho kamera ku buryo amashoherezaga ko ari muri iriye sanseri yindi kumba atari yarimo iyarimo ya nyayo ntago bamubonaga n'umuhanga cyane. Yari yohereje amashusho mu yinde sanseri ku buryo bamubona nkaho hari kuri kamera zabo bakabona kuri kamera zabo ari muri esanseri kandi esanseri babona atari yarimo. N'umuhanga cyane uriya mugabo. Umugore yaje kurira yakundaga umugabo we
ariko nanone ni akazi. Ariko rero wibuke ko atari nawe waturikije sanseri. Yararize. Napfe nyine. Yaje hano ari kunywa agashampanye. Umuseriveri. Mugore asekamo. Madame. Mugore yishimyemo. Mugabo ni muzima. Narenje hano ngo ngushimire ko wamanuye muri lift. Wahisemo iki? Duhane divorce gatanya. Ndabikunze. Hano niho wanyambikiye impeta. Niho nari naje kukunamira nzi ko wapfuye. Mwamo nkunamira. Ni hano yamuporoporeje. Nicare hoya. Hari yicara ku ngufu. Mugora kura y'imbunda. Mugabo nawe kura agatambara ahisha ku mbunda aramuzi. Bose nta numwe wizeye undi. Tuwe champagne. Oya. Mpa maritini. Champagne niyo guserebura nge ntacyo ndi guserebura. Hari abantu bazi ko champagne ari ikintu ngo cyo kuko biboneye. Bayinywa baserebura nico yaremewe. Hako mweyohera ujya mu kabaro kayinywa mpaka bukeye ngo uziko ngari bwo babona ko uri umukire. Uri umuturage ni ikintu banywa baserebura. Cyangwa haye. Ibyo bintu siko bizwe n'abantu bakimwe mwabimenye. Turasanire hano se. That would be a shame because they would probably ask me to leave once you're dead. Turasaniye hano bahita bansura mu kabari kabo ntimariye icyo kunywa bavuga ngo mpiciye umuntu. Ngaho ngwino tubyinane. Swambwiye ngo ntabwo uzi kubyina se dushakana. Oya biranari ndi kujijisha ngo utabimenye. Urebe none se no kuba umunebwe kutagira akazi ukora nabwo warambeshyaga burya ntabwo uri umunebwe. Kiramukanda ikigabo kiramukanze urayonye. Urakeka bino bintu birarangira neza. Barabyina ngo umugabo yarabwiye umugore ngo sinzi kubyina biriya bintu byo kubyina ni iby'abantu b'abasinzi. Kigabo kiri kumubyinisha kimukubita ku gikuta gifite umujinya. Bashatse ko kibarura muri physique diyo tekereje gukora ikintu wagikoze nimba umuntu yakumoneye muri lift ngo upfe ukarokoka tubara ko yakwishe. Uranyuzwe se? Amwambura icyuma umugore yari afite icyuma uyarakijugunya. Shaka kunjomba ibyuma umugore agenda yambaye amajipo n'amakanzu n'utumini turimo ibyuma. Umugabo ari kubimwambura bari kubyinana musaka bijugunya. Tamna mu bimujomba bari kubyinana. Umugore nawe ko babyinana amanuka hasi. Ewana, umugore kaciye bugufi. Ko umugore nagaciye bugufi gusa yaragiye kumukuramo imbunda. Ndakuzi izi imbunda zawe utaza kuzinyicisha mu kanya. Uhisha mu nkweto. Why do you think we failed? Because we were leading separate lives? Ese mpamvu urugo rwatunaniye nuko twe tubaye ubuzima butandukanye cyangwa uko twabeshyanyaga. Hari ikintu namenye mu kanya. Mbwira. Niwe wabyishe byose. Niwe watumye urugo rutunanira. We waje ngo dukundane tubane umbarama akazi. Wabipanze ubishyira mu bikorwa. Ese ndamutse narashakanye nawe n'ubundi nanjye ari uburyo bw'akazi. Sibyo? Waje gushakana nanjye ari akazi ntabwo ugeze unkunda. Kumbe bose babanye bakundana ntabwo byari akazi. Ariko kubera barakananije buri umwe ati waje wambaze. Buriya abantu bashwanye nibwo mutangira kuvuga ngo wabona waranacakaga amafaranga kumbe umuntu yerera kuyikundi. Nazono barakaranije ngo tagiye kuvuga ngo n'umuntu waje buriya ngo tubane uje kuneka. Wabibazema akazi kumbe wapi barakundanaga. Ahubwo nuko ibintu byanze. Ramuginga ariko bikamubera umugome. Rikatangiye kwivisha. Ngura mugome bwa n'umugome ngo nawe bumugome. Hey! Kisasu kiraturika. Uyarariba. Bebe. Uyu kureba bona umugore ari gucika. Umugore ni umuhanga cyane. Yacitse tayari. Umugore ari kugerageza guhunga no mugabo. Kuyu mugabo no mwatara gufasha ariko n'umugore nuko. You know that you're ticking. We uziko imyenda wambaye iri gutikinga iri gusona. Arabanza kuramo ikote arishukunya hano. Usubira inyuma we. Gisasu umugore babyinanaga mutega ibisasu we. Bega umugore wishyano we. Babyinanaga ari kumushyira ibisasu mu mufuka. Soka wa mugingwe muri iyi modoka musohoramo. Asohora edizo kari. Rebe
umugore yarakayidura ngo yarasize ateze umugabo w'igisasu mu ikote we mbega inshinzi Jane Smith muvugana ubu nubwa kabiri geraje kunyica it was just a little bomb karagasasu gato na sheri nta birenze umva umugore dutanguranwe mu rugo bose barakaye gusa ubwa kabiri shatse kunyica ngo karagasasu gato nko kumubwira ngo nagukinishaga nta muntu ukinatego ndi bisasu yarongera hamagara umugore we n'umujinya uyaritaba wahageze se mu rugo bagiye gutangura mu rugo bwa mbere duhura wantekerejeho iki ahubwo we mbwira bwa mbere duhura wantekerejeho iki duhura nabona gusa nk'igitondo cya Noheli wari mwiza cyane sheri n'umugabo sinzi ubundi buryo nakubwiramo ukuntu nakubonye kuki isuba ari bwo bimbwiye bigaragara ko umugabo yahuye n'umugore yamukunze ibintu bigiye kurangirira gutangira gutekereza uko byatangiye ndashaka kubikumenyesha ko duhura nari nagukunze bya nyabyo wese duhura wambonaga gute n'umugore duhura natekereje ko njye nakubonagamo nk'igipimo cyiza nigeze mbona mvuga ngo uyu namukoresha umva umugore nyagasani uzi ko abagore bananiranye we bisa ngo we wambonagamo akazi tu nakubonagamo imibare nicyo nari nkeneye kumenya ko utigeze unkunda umugore sinzi gusa umugore ashobora kuba yaramukunze kuko yabibwiraga abantu ngo yamukunze ahubwo ari kumwe umuntu yihagararaho gusa akanga kuvuga ukuri ariko nawe arababaye sike mbivugiye iki bose bahuye bakundanye gusa umugore yihagazeho ngo ngiye duhura nakubonagamo akazi gusa nta n'ikindi nagushaka gusa kwa ni umujinya ariko nawe yari yamukunze umugabo ati nibyo nashaka kumenya ko waje gushakana nanjye utarajya kure umugore aramugonga mbega ikigore we umugore ni ishyano uri hano ahita yinjira nimubibonye nimubyiboneye iyi nshinzi ndayicira mu nzu nashake banjyane mageragere sinishe bake urebe umugabo kandi mu nzu bose niho babika ibikoresho byabo bivuze ngo utanga undi mu nzu ubwo tayari araba yamutanze igikoresho umugabo avayo umugore yamutanze mu nzu kugera ku muryango w'imbere umugore yahakinze tayari abaturage John bite Bill meze neza yego meze neza hakuntu umuturanyi abahaza amafiriti azi ngo no mu rugo iwanyu ibintu ni amahoro kumbe John we imodoka yawe kwa iparitse kuri sidewalk hano se hano bakwandikira harya ni iry'inani iparitse kuri sidewalk wayakuye mva umuteto umugabo hano ni ibibazo biri mu buzima n'urupfu uri kumubwira ngo yayiparitse ahantu hatemewe rebe mu rugo umugore yagezeyo mbere umugabo yinjira mu nzu iwe afata inyundo yaza kwinjira yihishe inyuma y'igiti umugore yamaze kugera ku mbunda kare umwicanyi nk'uyu ufite imbunda akubonye mbega ishyano nashakanye naryo we umugabo yumiwe n'umugore yumiwe nararanaga na shitani kazi to umugabo akubita umutwe ndapfuye arabizi umugore yari ufite imbunda nawe n'umwicanyi arabizi ko umwicanyi ufite imbunda agufashe vayo to umugabo uri kujya mu rugo kujya kwinjira hamwe asanzwe aba umugore hamwe abika intwaro umugore yashyize ingufuri umugore afite ikibunda dore za magazine umubiri wose yawujuje rebe ikigoryi ndakirasa umugabo yaje kore bariya mena ikirahure bucece nuko ukimenuka amanzu ugategereza ukareba ko nta muntu uhita uza akakurasa bafite inzu nini ntabwo ari twatuza umuntu amenera ikirahuri inyuma ukahita ubimenya nk'utwo mubamo za nzu nziza yavayo bucece mu gake rebe do ahita afungura hano muri saro hari utuntu tw'imitako umugabo aba yaragiye ahamanika hamwe babika utuntu dusanzwe tunafungitse turiho n'amashashi aradushwanya gusa nyagasani shwanya gusa harimo iki harimo pistori n'amagazini yayo na siransiye ku buryo nurasa umuntu isasu ridasakuza nyagasani turashize tamu mu nzu tuzure filime
urebe yo yewe bucece You still alive, baby? uracyari muzima sheri ndapfuye ajugunya imbunda hasi nk'upfuye mugora kirangara isasu yarazi kamwishe yewe turashize ni filime rebe bucece yo karamereka katamuraburiza gapfundikizo hasi mugore aramwumva nyubako mwicanyikazi wabyize superiyeri ku mugabo we rabe ajya inyuma ya firigo zimwe nziza zikomeye urasa amasasu niyinjire aba ariho yihishe ukeneye firigo nziza mwibutsa ubu ngubu cyangwa ibindi bikoresho byo mu nzu byose bya elegitoronike ushobora kujya muri Dubai Market bakorera hano muri KCT bakaguha ibyo bikoresho ukabyishyura mu gihe cy'amezi 5 bikoresho byose wakenera amafirigo amakuka amateleviziyo ibintu byose udutebe twiza two hano dutebe two ku mubariko byose ni muri Dubai Market mugabo yishe nyuma ya firigo nziza cyane mugabo afungura gaze mujye muri Dubai Market tiba bakope wishyura ibintu mu gihe cy'amezi 5 ushaka ibintu byose ushaka byo mu rugo urabe fata umugore kubita tababarira ukwica hani ngwino kwa papa come to daddy yewe mugore mujye ari ku mugabo we none se ubu papa ninda ari nge nawe bitwins bose kiri mbona ku ruhande umugore aramurashe fata ninja bundagurana mu nyubako vayo rebe biranga aramuniga teruri ninja hano teruri ninja ku gikuta nakubabarira hano nta mikino ari n'ukwicana ku gikuta turashize urebe yo ku mutwe go asi funsi kajya hejuru mugeri ku mugore we mugeri mbonyana kubise nta mikino iri hano buri umwe atera imibare ye bose barirukanka urabe kora y'imbunda barazitungana koresha byo mu nzu babyangije ubu gusubira Dubai Market bakabakopa genda byukiro banyikopera ibikoresho byo mu nzu nzabyishyure mu mezi 5 mezi 5 ni menshi hafi cya kabiri cy'umwaka nge ntago nakurasa umugabo manura imbunda wimanura imbunda urabona ko abagabo ari abana beza yamanuye imbunda ati nge ntago nakurasa umugore akomeza arayimutunga urashaka kundasa ndasa basi nta kibazo intsinzi biyawe kigaragara abanye kabagabo noneho birasobanutse turi abana beza umugore waracyayimutunze umugabo yanze kuyimutunga ati ntago nabishobora kukurasa sheri mundirega tuba dupfiki turashize makupure menshi birangiye amaze gutongana ngo ari ukuntu basere bagatongana ngo maze kubabarirana ku kanya bakibabarirana
byumva na jamari mikorojeni na basavite byari imirwano kakanya bari bakirwana kuri stati ubundi umuntu agiye gupostinga akantu kuri stati ngo ntabwo kajya karenza amasegonda 30 ye nawe nkunda filime igeze mu mico mibi reka Is everything okay? byose bimeze abaturage bari bamaze guhamagara polisi bumva urusaku ruri hano byose bimeze sawa So you guys are... Nese bimeze neza kimenyimenyi urabona nge na madamu tutimereye neza abaturage bari bamaze guhamagaza inkera gutabara tera abantu turi kumva urusaku muri rugo tumeze neza nuko tubate Yo 5 more minutes, Mark. kumbu uyu nguyu hakuri no hari message yamugezeho kwica Jenny Smith bashyize ibihumbi 400 by'idolari ntago mbyuka batujuje igice cya miliyoni ibihumbi 400 by'idolari ngo wica umuntu Jenny Smith uyarabyiboneye message arayibuye inama fera mu by'umugore n'umugabo mukanya abwira ngo kira kigore ngo cyawe uzakice kira kigabo cyawe uzakice none dore ibyo bibereyemo buno mukanya mwe aratangira kubwira undi baje kuganira rero noneho buri mwamenye undi babanaga buri ngataza cyaje mbwira ngo agiye mu karuhuko muri Aspen byagenze gute ko watashye kare Jean-Luc Gaspard. ngiye kwica Jean-Luc Gaspard mana yanjye nanjye nashakaga kuzamwica karakara kanaragashakaga. You didn't hear me that night the chopper dropped me off for anniversary. Ese wa munsi twari gusangira ku isabukuru twizihiza umwaka tumaze dukoze ubukwe urabizi ko kajugujugu ariyo yanzanye yantahanye warayumvishe. I was partially deaf that night. Oya nari niriwe mu magrenade amatwi yanjye ameze nk'ayazibye niyo mpamvu ntamenye ko kajugujugu ariyo yakuzanye nyagasani batangiye kubwizanya ukuri. Buraro amabara sinyabona neza kubera ibisasu. Izi ntoki zanjye 3 kuzibona ntago zumva ziri paralize kubera kuzikubita cyane. Batangiye kubwizanya ukuri none kwanya koro no bunuri bw'ubundi abantu bakundana buri umwe azundi azi nakaza akora n'ibintu byose. Broken eye socket. Iyi ngoma yanjye y'amatwi imwe rero yumva nabi yumva igice babaragiye babakubita bahora mu ntambara bahora barwana. Ese uvuye kwica abantu birakugora gusinzira? Oya ndasinzira. Usiko nanjye ntashimita nsinzira niyo naba nisha abantu 100 we. Mva umugore. Bakiraho ntabwo bazi ko babashyize amafaranga 100 by'idolari ku bantu bari bubice. Baje. Hey! Famasasu babashyize abantu bagomba kubica. Ne film. Musa Shahariya nanjye nce hano ufate hankuri ndanze wowe ubwo manuka nuka n'iki bafite sinyari nk'iza bakomanda no kutumvikana wowe gira gutya ndanze winyobora wa muginga we fayo binjira hano urabe do hey akunino bari bamaye amasaha 48 ngo nkwice nanjye nuko umva byari kugenda gute bose kampani zabwiye ngo tuguye amasaha 48 umaze kwica umuntu nundi ubwo no kuvuga ngo iyo utamwishe we kampani zabicanye ziza kukwicira zabatumye. You kidding me? No. Yeah.
Hey! Baby! Go! Hey! Inzu yabo biguriye bashwanyagurika. Yeah. Inzu yabo nuko byagenze. Dukeneye imodoka. Iryo jambo bavuze. Coleman's. Yeah. Baje hakuna ino. Baby. Ni garage. I was never in the Peace Corps. I really like that about you. Ntago nigeze njya muri bya bintu byo kurwanira amahoro narakubeshyaga. Nibyo nari naragukundi wa muginga we. Go to MIT. Nanjye ntago nigeze niga ibintu nakubeshye ko nize. Art history major. Art. Nize art history major. It's reputable. Birarenze ariko ndarenze. Batangiye kubwizanya ukuri kuzuye noneho gahoro gahoro. Buri umwe amenya undi. Babanaga bataziranye. Ubundi bino nibyo byiza. Buri umwe bwiza undi ukuri mubane muziranye. Jewe. Vayo. Do. Kuri boxa ye bambaye ama boxa. Fuckers get younger every year. Yo. Binjira umuhanda. Abicanyi babariho. Sheri. Uburyo utekamo sinigeze mbikunda na rimwe. Ntago ari impano yawe pe. Baby, I've never cooked a day. Ibaza kuva twabana nta biryo na bimwe ndateka. Nta na rimwe. Narabitumaga bitetse kwa Kintu nkahita nigira nk'ari nje wabitetse kuko nabagananiwe. Bega umukobwa ubeshya. Umugore niyigeze ateka na rimwe. Batangiye ubwize gikuri. Do. Kiragenda kiririmba. Kureba inyuma bakurikiwe. Dufite abantu dufite inkurikizi. Mugora vayo. Nabicanyi. Ubura umwe yamenye undi noneho baraziranye nta kongera kwihisha mu wundi. Wa muginga yitwara neza ariko mbashe kurasa abantu. Yo. All over the place. How do you drive these things anyways? Yeah. Honey, let me drive. I got it. Move over. Move. Rabizi utwara nabigira bari nje utwara. Egera nkwereke. Umugore ngarashaka kwifatira mu yitwarire ngo ni urenze. Go. Yeah. Hey! Go! Hey! Modoka zabo na antibare. Uswo kana antibare we. Gakibibona. Hey honey, I should probably tell you. I was married once before. Sheri usiko mbere nari mfite undi mugore buri mbere ko dushingiranwa. Mugore itafuha kandi. Ifu umugabo kubita umugongo hano. Kigoryi. Cyo kibazo. No unezi ibibazo gutorera rongwe nubimbwira. Umva twashingiranwe nasinze bucya twahukana. Nyagasani bashingiranwe ngo Vegas yasinze. Las Vegas twe tuba befere. Yeah. Rebe. What's your name and social security number? Uwo mugore wawe rero mbwira izina rye na social security number. Ibintu nyine bari hanze ubwo bari kubyumva. Uwo mugore mwari mwarashingiranwe mu guhigire mwica. Uwo mugore yafushye bano bantu barakundana.
muhanda bari mu kazi. Sheri nawe rero uri kuzana uburyarya hano wese ntabwo wigeze umbeshya. John, my parents? John, ababyeyi banjye They died when I was 5. bapfuye mfite imyaka 5 ndi imfubyi. Wa undi se ku bukwe wabwiye ngo ni so. Uriya ni babasaza bishyurwa bakaza kubeshya. Yararakaye. Wa mugiga uzi ukuntu bimbabaje. Ndabizi. Umugore ukobwa ngo ni imfubyi nta mubyeyi yigeze ababyeyi bapfuye bafite imyaka 5 ariko ngo ku bukwe yari umusaza yazanye ngo niwe papa we. Ukumbe n'umuntu yari yishinga ze yigize papa we. Nina habara hari ajya kugusabira wa mupesha. Yeah. Got it? Got it. Anytime. I got it. Yeah. Hey. Yeah. Kumanywa yihangu bano niko kazi n'umundi bose bakora nta kibazo bafite. None se mo bebe ambonye se nakubonye suzongera kumisha iki ntacyo azimye imiziki ubonye utumanyeri nkora natubonye n'ubundi mu buzima busanzwe bano urabizi ikiganiro cyose twagiranye tugomba kugisubiramo kuko cyari ibinyuma gusa. Ndi umuyahudi. Umugore niko yahise amubwira ati burya ndi n'umuyahudi. Ntabwo nakwizera ko ngiye nazanye ababyeyi banjye banyaba ku bukwe wa mugore we wanzaniye abatirano b'amafuta. Umugabo we nicyo ari kwicuza. Yesu Kristo John. Waramutse Eddie ni mushuti we. Byiza kongera ukuntu umeze neza. Mbwira ko yandaya wayishe. Yandaye ibeshe uvuga n'ingere. Ni ibintu byari bindi mu mutwe. Mbabarira. Eddie, focus, please. Eddie, dufite ikibazo. Crack addicts got problems, my friend. You two are smoked. Maybe. Johnny got the entire agency gunning for you. Umva agency yacu yose iri kuguhiga. Uyu mukobwa nawe agency iri kumuhiga bazita agency zabo zabicanyi. Zira company bakora zabicanyi. I think you owe me a little money anyway. Sweet. We don't understand each other, and I understand that, but I don't need to have those looks from you, okay? I've been in his life for a long time. Umva buno buzima bazima igihe kinini, sibyo? Ntimumbwire icyo gukora. Umva narakaye bandasiye umugore batwika inzu yanjye. Nimba uyu mugore abakorera aribo njya numva kumanda bavuga ngo akorera. Biraza kuba ibibazo bikomeye cyane. Kampani akora kuko nimba ari yakorera nawe iri kumuhigira barangiza mwese. Kandi niba umusore akorera nawe iri kumuhiga kuko akazi kamunaniye. Bambwiye ngo yicuye umugore mu masaha 48 biranga. That's it. You're off the reservation. Eddie, how bad? How bad is it? You're in Canada. That was kid stuff next to what you're up against. Oh, is that a turn on? Did she try to kid with her? Yeah, muri hangana. Good friend stays out of it, I understand. This is the facts. Okay, reka mbere kukuri. Mwembi mutandukanye mugereka kubana. Rumwe agafata inzira ye. You two stay together. You're dead. Bishobora kuba byabaha amahirwe yuko mwarokoka ariko ni mukomezanye muraza kwicwa mwembi. Urebe. Found him. He's being held in the sub-basement D of the federal courthouse. High security, motion. Wese amagara hano hakurino wa musore bundi bose bahuriye kuri misiyo ye dore nguyu. As far as we go, Jane. Jane nabi nibyo tugufashe gusa. Thanks for everything. Wa musore bundi wagiye gutera bino byose bagombaga guhiga. Niwe ziriya kampani bombi bakorera zihiga cyane kurusha uko babahiga. Dore nguyu ahantu ari. Byibura umuntu bamubonye niwe n'ubundi akazi kabananiriyeho bihari ico byabafasha. Banze bagiye guhiga uwatumye akazi kabananira. Would you please get off your fat ass and change the channel? Thank you. Yo. Mani, bari waguru kumindurire cano nirebere filime za Rocky. Bisuri bamuziritse. Hafungiye.
power, you grab the kid. Simple and clean. urabizi ngenda ndaza kuzimya umuriro upumurira iminota amasegonda 30 uhita usora mu uriya mwana abariyo ni bangahe se ni ngombwa bari umubare wabo Should I go first? panzeyo I don't exactly keep count, but sinkunda kubara ariko ubusanzwe 550s, low 60s. rebe ni babiri bababwiye bati nimba muri aba mugomba kugira ngo bababarire mu gakenya byibura mubanze munahiga ubundi umuntu watumye akazi gapfa wo bahuriyeho bose wa musore niwe baje guhiga bari bikora icyo byatanga Honey? Hey! Sorry! I checked the perimeter. wamaze gusuzuma hose ngiye hose yameze sawa The police bands. This is not my first time. umvi nagari inshuro yanjye ya mbere winyigisha akazi wana bafitemo n'akantu bose ko kubyimba kumwigira nk'ari we muhanga muri ibi kandi koko nibyo bose nabahanga Turn left. Left, John. kati ibumoso John Left. muso You don't have to talk to me like that. wimvugisha gutyo Be nice. bwira neza Left, please. kati ibumoso please There's no left. warabona nta bumoso hahari ndakata ahantu hadahari Left straight. Right back the way I came. There's no left. Which way do you want me to go? Just stay there and wait for my mark. See what I'm saying? See that? Take your time. Yeah, all right, stay. Stay there, wait for my mark. I'll find it. urebe Wait for my mark. tegereza ngwe sinyare Oh. yo I don't know what happened. Just hold on. do John, what are you doing? John akora ibiki Kill the lights on my side. Now. Kill the lights. sawa kupa umuriro nkwereke Jane, kill the lights. Jenny kupa umuriro nkwereke sasa umugore yatinze gukupa umuriro hey urebe Hey, Vic, uncover me. hey amasasu baje kure bundu watumye akazi gapfo bari babatumyeho mbere na mbere All right. Shut up, shut up, shut up. Shut up. Give me a gun. Nick, give me a gun. Sit back. hey hey baby umusore baramuzanye uyu bundi niwe bagombaga kwica ibintu byose bijya gutangira niwe bari babatumyeho ngo bajye kwica niwe kazi bahuriyeho baramuzanye I told you to wait for my signal. You didn't wait for my signal. Well, I improvised. You deviated from the plan. Plan was flawed. umupango wawukoze uko tutari twabivuganye Hey, no. Organize. Jane, 90% of this job is instinct. Will you umva 90% by'akazi dukora ni ibyiyumvira umuntu agira agavuga ati reka nkore ibi ntabwo ari ibintu aba yapanze ngo byateguye like Christmas, like our anniversary, like the time you forgot to bring my mother's birthday present? Your fake mother's birthday. The point is, you are always the first to break team. wambeshya itariki ngo nyoko yavukiye itariye You nyayo want a servant for hire? I want someone I can count on. njyewe umuntu nkeneye ni umuntu nakwishingikiriza ari we wiwe ntabwo nca umuntu nkontorora What is that supposed to mean? It means there's no room for mistakes. No mistakes whatsoever. wumva nta makosa tuba dukeneye mu kazi dukora sibyo Well, you don't have to, do you? Because this isn't even a real marriage. ubu n'ubundi urugo rwacu ntabwo rwari urwa nyarwo Who are you people? ariko muri bande weziba kimwe bafashe by'umugore n'umugabo ntabwo babijyamo Okay. So now I realize bahise bazana wa musore the missus and I working through some domestic issues. musore watubonye turi kuganira ku bibazo by'urugo rwacu But don't take that as a sign of weakness. ariko ibyo ntubibonemo nk'ikimenyetso cy'intege nke kuri twe Tell us what you know. tubwire icyo uzi Why do both our bosses want you dead? kubera iki bosi wanjye na bosi w'uyu mukobwa bashaka ko dupfa You understand? Tony. tubwire barabaza uyu
batwereje message zisa nk'izivanze kandi zenda kumera kimwe no kubera iki kwibaza impamvu kampani zabo bombi zishaka ko zipfuye umugore n'umugabo harya narindi Shut up. Options. Umva. Your options for you, okay? Giye gwa mahitamo. If I could shut up. Wezi bazi. Option A. Cyambere. Listen. Nope. Uratubwira twumve nitukubabaza. You don't talk. Amahitamo yakawe nutavuga. Pliers. Ndagukata igikumwe birakubabaza. Option C. Amahitamo ya gatatu. I like to vary the details a bit, but the punchline is you die. Ndaza gukubitagura ibipfunsi kugeza upfuye. Benjamin. Turi abantu tutazi kwihangana. Nge na madamu tubwire kuki. Can I get a soda? Mwama fanta. Bakura iryinyo. Hey, option A. Ndakora ibya mbere. Okay, that was a nice shot. Hari ukoze neza wambonye sheri. Nibo babi si mubibonye. Okay, ngaho tubwire. Okay, mubanze mure mu mufuka wanjye w'inyuma. Sokora mu mufuka w'inyuma. Harimo iki? Wa musore bahigaga bari babatumye ngo bajye kwiga. Je nagari iki gipimo. Abwo mwembi ni mwebwe gipimo cyahigwaga. Company yabicanyi mwe zaba bicanyi mukora mwembi. Bahuje imbaraga baravuga ngo babice. Kuko ni company ebyiri zihanganiye mu kazi. Baravugaga ati umugore n'umugabo nimba bakorera company ebyiri zihanganiye ku isoko mu kazi kamwe muzajya muhana makuru mutume company zombi zihomba. Baravuga ati babanege muze kumuriraho mwicane. Nuko byagenze nyigasani. Umunsi bajya guhiga no musore ntago ari umusore bari babatumye kwica karagatego. Company zo zaricaye zikora akazi kamwe zombi n'izabicanyi umukobwa n'umuhungu baravuga bati uri bari abantu barashyingirwa n'umugore n'umugabo kandi company zacu kandi barashakanye ubwo bazajya bahana makuru y'ibigo byacu bihombye company. Bahitamo kuvuga bati kureba uyu musore yari yambaye umukandara urimo ka tracking device iminota 2 barabatugezeho. Company ebyiri zawuje imbaraga zishyiraho task force ngo yice bano bantu kuko bashakanye kandi bakorera ibigo bibiri by'abanzi. Babagezeho barashaka kubica. Ziraparika. Barabashaka. Bivuze ngo babahuriza ku kazi umunsi wa mbere. Bashakaga ko bicana hagati yabo. Ariko uzi kuba muri abanzi. Sibyo? Zikuba muri abanzi ugasanga umugore wawe yashakanye n'umugabo wo mu yindi company y'abanzi kandi bakora bimwe kandi bahanganiye ku kazi no ku isoko. Bajya bahana amakuru ugasanga amakuru umwe yageze mu yindi company n'indi ugasanga company zigeze bihomberamo. Company ubwaho zaricaye ziravuga ati duhuze imbaraga turushireho task force ihuriyemo abicanyi bacu bajye kwica bari abaginga babiri babana. Ubundi twisubirire mu kazi ko guhangana. Umugore n'umugabo ngabo bari guhigwa na company zabo. Je nari narapanze ko inzira incikisha ari ubwato buparitse La Paz. Iyo nzira nacikiramo. Je no kugendera mu ndege mizigo iri ahantu mu misozi. Bose bari bafite inzira yo gucikiramo. Let's just call this what it is. Ducika sheri. Bacika umugore icyo gitekerezo. Urugo rwacu ntago rwari sawa. Nakoze amakosa wo ukora arenzeho. Twembi turababeshyi. Twarabeshyanye. Ariko nuhunga none ugahunga bano bicanyi iteka uzahura ubahunga. Je navuga ko twaguma hano tukabarwanya ahubwo tukabahagarikaho kugira ngo bazakomeze baduhiga. Tuhunga. We nimba urugendo ugende. Reka tubyite uko biri sheri. Tugume hano duhangane nabyo. Sibyo? Gume hano bahangane nabyo. Yo. Rebe. Yo. Bicanyi baje bari mu kirere bari hasi. Company zinjiza amafaranga menshi zabicanyi kugira ngo zihombe kubera abantu babiri. Bapfa. Barashakanye kandi bakorera ibigo bibiri bihanganiye ku isoko ry'umurimo. Ni ikibazo. Binjira hano. Ni babiri, umugore n'umugabo. Bano harya ntibari baranashakanye nk'umugore n'umugabo mu buzima busanzwe we.
iri duka ni ryiza akaduka bisanze kwa Yangisi bebe Kayijuguru yahageze kandi buri ariya maduka bayishyura abona ukuntu bari kuyacisha ariya maduka bayamamaza ntago wajya mutishyuye ngo bagutwikire kuriya we nakubwira ngo amamaza kuri filime za Rocky zirebwa n'amamiliyoni gashaka kuma amafaranga make none nta mafaranga nzongera kwakira zajya muyuzuza bahise bajya mu iduka rya Yangisi babanza kwihuta kwenda bahindura imyenda bambara imyenda ya Yangisi batamupesha ni dupfane duripusheri dupfe turi ku cyangwe kigori cyo witsunika buretse wa mugingo uri kumbona nk'umusivile kumfata gutyo tamenyera cyo bita gutahiriza umugozi umwe w'urugo gushyira hamwe ku rugo urabe bigiye kumeneka birambika hasi atuje ambonye sheri azikare mugabo naye narasengeye noneho mbibonye bino bintu barimo birubaka noneho byo kubwizanya ukuri fata imbunda bari mu dusuti muri film abicanyi b'abahanga babiri bahanganye na kampani bakoreraga zombi mugire batarajya kore banabona ibyuma sheri ariko tumaninyera inkora bicanyi baje ni benshi yakura y'ibyuma bebe kure y'ibyuma cya mbere cya kabiri ni umugore cya gatatu tera n'umugabo wa muginga we sorry ako uri ikigoryi bino turubiganiro nitugire mu rugo ninjo mva mugabo muginga jombe cyuma n'urwicanye rwikuramo icyuma nirunarire rugaceceka umugore ashobora kukamutera bishaka iki kimena ibintu Yesu Kristo kirarabuye nta kintu nkozeho ugikozeho urabe masasu mu nyubako ya filime sasu ginga bombi bazana bari mu kazi noneho buri umwe yamenye akazi ka mugenzi we bundi kirazira ngo kubu ngiye nk'ubu bakobwa dukundana ntago baba bazi akazi nkora ababwiye ko ndi umuyobozi w'agakaminuza kamwe se cyangwa kandi kumbe nirirwa nsakuza bakobwa nkundana nabo niko ntangiye interuro mvuga ubwo mvuze ko ari benshi amaze nta n'umwe Going clockwise. Watch my six. Shunjiri umugongo. Umugore aza hano. Sniper. Gore. Mfite utumanyera ko ari umugore ni sniper mwiza cyane. Baramubona sniper wagaragaye ni ikibazo. Uyabona bari kumurasira sheri. Barabaginga bandasira sheri. Rebe
Hey. Go, move. Hey. Yeah. Mugabo yaje gutabara madamu nawe baramurasa barabarashe tururi yeah. Bicaye benshi bano barabanza bahindura imyenda bari bambaye amantibari. Dasanis meze bite? Bino ni ibintu byoroshye wana. Nta birenze. Bakumushuka. Aramuzirika. Bari mu kazi kabatunze. Kahahira gurugo batabizi buri umwe ko yakoraga. Shiri burya bya birayi byavaga mu maraso y'abantu yi nawe nuko. Yeah. Damn, that boat in La Paz is looking pretty good right now, isn't it? Muri kano kanya ndi kumva bwa bwato bwawe buri La Paz ari bw'umuntu yari kuba yagiyemo akicikira. Oya n'ubundi mu bwato bari kugwa imvura nyinshi reka tureke ibyo gucika. Umugabo ameze nk'uri kwicuza umugore. Yamweretse ko nta mpamvu yo kwicuza. Nta handi hantu numva nakagombye kuba ndi hatari hano ndi kumwe nawe. Kumva ko bakundana. Kamanze ni negekeho. Bana basohokayo gutyo. Hano ni ugupfa no gukira. Yeah. Hey. Hey. Sheri jya hasi. Jya hasi. Rabe. Do. Fitutumanyeri bakora ni kupuri. N'abanyamwuga. Turabana ukuntu bahindukira ariko ku mibare. Do. Turutumanyeri. Hey. Do. Hey. Yeah. Batimunire ku mugore hano arahindukiza. Kurasira umuginga. Kurasira n'undi. Fite utuntu bakora. People way. Do. Mama we. Turi foto baba barya ariko. Do. Fite amagezi. Shari. Kwataku. Rabi. Fite amagazine. Irimo amasasu. Do. Naundi bakurasiye abaginga nabicanyi babiri bafatanye mu mugore n'umugabo bari maso bwaciye bagaruka kwa muganga y'abantu mu rugo rumeze neza ibintu biragenda neza ubu none urugo rwubakiye ku kuri urugo rutubakiye ku kuri ubundi ni ikibazo. That's a good sign. Sometimes you have to battle through. Rimwe na rimwe rigeriga n'ubundi ngo ziserera zikiyunga. Sibyo? Oh, we redid the house. Inzu yacu twongeye turayubaka bushyashya turayivugurura. You know there will always be challenges. Threats out there. Barishimye. Together. Ibibazo bihari mwabikemurana. Aho bigeze ubu twabikemura. Sibyo mbabe urugo rwubakiye kuri nyine aho uzi kubana n'umuntu ari ibinyoma gusa ubugabo bwinshi buri hano hanze busigaye bujya gushaka abana bwabiraririye umwana yagera mu rugo akabona byari ibinyoma. None musigaye mubikora kangahe inshuro 10
urazibonye ariko kabibereke mutagira ngo ni urebe tugane ku bibazo musigaye muryamana kangahe mu cyumweru icumi nawe ndebera urugo kuntu batiyubashye bari bamugisha n'abakunda cyane ni ku gasobanufilms.com izi filime zisangwa ciao ciao. When the night has come and the land is dark and the moon is the only. Turabashimira inshuti bakunzi bacu mudahwema kutwereka ko mudukurikiranye kuri channel yacu ndetse nkuko mugenda mu bidusaba kenshi uyu munsi twabazaniye ya video mwari mwaradusabye muri benshi amateka mwari mwaradusabye muri benshi uyu munsi twagiye kuvuga ku muhanzi Airways ubuzima bwe yanyuzemo ingorane zose yanyuzemo ubuzima bwe burusange rwo mu muryango ndetse n'urugendo rwose yaciyemo kuva mu mashuri yiga ndetse n'uburyo yaje muri muzika nyarwanda inzira zose byanyuzemo ndetse n'uburyo yagiye yamamara n'ibindi byinshi byariye ku buzima bwe byose urabikurikirana hano nakagaruka. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. Airways umukobwa ukiri muto uvuga kuri mu rukundo n'umuziki bitari kubera icyo ashaka kuzabona mu muziki ahubwo ngo kubera icyo yumva umuziki utuma yiyumvamo. Icyo nicyo kintu cya mbere ugomba kubanza kumenya aho yivugiye ubwe. Speechless, darling, I'm short of words. Wezi yakomeje avuga ko kandi ari umugore ufite imbaraga ndetse akunda guhangana n'ingaruka n'ibigeragezo akunda gushika amagangana nabyo kandi akunda impinduka zitandukanye. Bad woman them know, they know say I be bad commando. Each and every night on the road, I pray you never come near. Airways yavukiye Gisenyi gusa yakuriye i Kigali nyuma yo gusoza amashuri abanza cyangwa se primaire akaba yaragiye kwiga Kibeho wari wize tronc-commun cyangwa O level. Aho yigaga ni ku kigo cyitwa Groupe Scolaire Mère de Verre akaba yarahize imyaka 3. Nyuma yaho nibwo yitabiriye mu marushanwa yo kuririmba guhangana n'abaririmbyi kugira ngo atsindire kujya kwiga ku Nyundo mu ishuri ry'umuziki rya. Okay, I don't wear no makeup, no purse in my hand. Nyuma y'imyaka 3 yahize imyaka yo kwiga umuziki no kuwukora no kuwitoza nibwo yatangiye gukorera amafaranga. Yakomeje kandi avuga ko yabaye umunyamahirwe akomeye cyane wo kuba yarahise abona bande bakorana bakaba nk'inshuti bakaba nka famille ndetse bakajya banagirana inama bakajya bakora nk'umuntu umwe. Iyo bande ikamufasha kuririmba bakagirana inama ndetse bari barabaye nka famille bakorera hamwe. Iyi nta yindi ni Symphony Band anavuga ko ariyo yabagize abo bari bo ngubu. Yaravuze ati impamvu nagiye mu muziki nuko nkunda umuziki n'ubuzima bwanjye sinibona uko naba ndiho nakora umuziki najya imbere y'abantu ngo mfate mic ndirimbe ndabikunda. So ndi mu rukundo n'umuziki kandi niho murage kuko na mama wanjye yakundaga kuririmba. So niba mama wanjye yaririmbaga rero nanjye nabikora. So niho nakuriye talent nyine nkunda umuziki. No, I won't be afraid. No, I won't shed the tears just as long as you stand by me. Symphony Band was alive even before like when we were still at school. Symphony Band yari iriho na mbere yacu ubwo yari iriho twe tukiri ku ishuri mbere yuko twe tugraduating abo bagraduating mbere yacu. So bari team ndakeka bari nka bane tuye nyuma yo kugraduating tugenda tuvugana na Symphony tugenda tuyijoininga. So twemeranya gukorana nyine as a team niko na joining the Symphony Band.
So that's more of where it came from. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Nge na Symphony Band twari tugeze ku rwego navuga ko ari rwego mpuzamahanga. Twari tuzi ibyo dukora kandi dukunda ibyo dukora, niyo ntego yacu, nicyo cyatumaga dutera imbere. Kandi twari turi gupanga ko tugiye kujya turekura indirimbo zacu, noneho twayikiraho guperforming z'abandi no gusubiramo iz'abandi batuziho nyine. Nkuko bamwe mu bahanzi b'ibyamamare tuzi bagiye batangira, harimo nka Maroon 5, Magic, Squeezer, izo bande zose niko byagiye. Icyo nicyo kintu twashakaga, cyahoraga ari intego yacu ya mbere buri gihe. Gusa nyine imbogamizi zo ntizagenda zibura, kuko nko mu bihe bya lockdown kugenda duhura cyane byagiye bitubangamira, ariko nyine tukabona uburyo rimwe na rimwe tukajya guperforminga. Are you that somebody who sees a wall and breaks it? Are you ready to fight just to see what's up behind? Indirimbo yanjye Boy from Mars abantu barayikunze cyane, ibintu byanshimishije, ariko nari nanabyiteze ko bazayikunda. Believe me, nobody's gonna take your place. Once I met a boy who told me that he came from Mars, and he took me by the hand and promised that we'll never part. Even if the sun switched places with the moon and the sky came down to the ground with us. Ishuri ry'umuziki rya Nyundo ni ikintu gikomeye mu buzima bwanjye, ryangiriye akamaro gakomeye. Ryambereye nk'izuba ryarashe mu maso yanjye, cyatumye mbasha kumenya ibintu byinshi ndetse nkagira n'ubushobozi burenze ubwo nakekaga. Ishuri rya Nyundo ndabyishimira ko nagize amahirwe yo kugera hariya hantu niga umuziki, kuko ndakekaga ariyo ryangejeje aho ngeze ubu ngubu. Ubuzima bwa nyuma y'ishuri nari mbwiteguye, kuko ni ikintu uzi ko kigomba kuza. Gusa urabizi biracalenjinga nyine, umuntu ahuriramo n'ibibazo byinshi, ariko nari mbizi niteguye ko ngomba kubamo ndetse nkashakisha amafaranga no kuyakorera. Ariko nyine nzi ko nzarekera no gusaba ababyeyi buri kimwe, ndetse nanjye nkagenda mbaha amafaranga kugira ngo mbasabe amafaranga. Nubwo nyine ubizi umubyeyi agera igihe akabyanga ati niwe yakeneye cyane kurusha, ariko nyine ubizi ko yakeneye. Gusa nyine twese tuba tugomba gukora tukagera aho tugeza ababyeyi bacu, tukabereka ibyiza twabamariye. Nkuko nyine ngewe bari baragiye bantuza muri famille ko buri muntu wese agomba gukora cyane agakorera na bagenzi be. Airways kandi akaba yaritabiye amarushanwa akomeye cyane ya Voice Afrique Francophonie yaberaga muri Afurika y'Epfo, aho aya marushanwa yaje kuyitwaramo neza ndetse agaperforminga neza. Yari amarushanwa yahuzaga abaririmbyi bo mu bihugu byinshi bikoresha igifaransa, ndetse aya marushanwa yamubereye ikintu gikomeye kuri we, kuko yagiye akayaperformingamo neza ndetse akanatsinda. Ndetse mu banyarwanda bagiye muri aya marushanwa ni Airways wenyine nari nisano. Ibintu avuga ko byamutuguye kuri we ndetse bikanamutangaza kubona bamutumira muri ayo marushanwa yo kuririmba, ndetse bikaba byananamufunguriye amarembo y'umuziki wiwe no kumenyekana. Ibintu byamutangaje bikanamushimisha. Ways kandi yaje kumenyekanishwa cyane n'indirimbo ye yakoze yitwa Boy from Mars, yatunguye benshi. Speechless, darling, I'm short of words. Believe me, nobody's gonna take your place. Once I met. Iyi ndirimbo abantu benshi bakaba baratunguwe no kumva ko ari umunyarwandakazi, ndetse bamwe ntibabyemeraga. Nk'umuntu wese wayumvaga gusa atari kuyireba ntiyapfaga kwemera ko ibyo yumva ari byo. The moon and the sky came down to the ground with us. Even if the rivers of the earth went dry and streams and lakes were by the side, we'll never be far. Ibi kandi byatumye akomeza kwamamara, abantu benshi bagakomeza kureba ibyiwe byahise ndetse n'amateka ye uko yagiye azamuka, aho yize, aho yigaga muri za kaminuza, naho yigiye umuziki. Abantu kugenda bamukurikirana. Urugero twaguha ahangaha naho yigaga muri kaminuza akiga level 5, aho yari afite imana idasanzwe n'abandi banyeshuri babyemera. Nitwa Uwaizo Ariel, niga muri level 5, ngiye kuririmba indirimbo yanjye nanditse yitwa Ndicuza, ndi kumwe n'abacuranzi batatu. Airways avuga ko yabaye umunyamahirwe, ndetse avuga ko amahirwe akomeye yagize mu buzima ari uko yarajoininze ishuri rya Nyundo ry'umuziki, kuba yaragiye kwiga mu ishuri ry'umuziki rya Nyundo
avuga ko ari ikintu gikomeye mu buzima kandi cyagize icyo kimufasha, adahwema kuvuga ko ari byo byamugeze uwo ari we, ndetse agashimira cyane Symphony Band kuko yamufashije kugira ahagera. Ayo yari amateka y'umuhanzikazi w'icyamamare Ariel Ways, uzwi ndetse ukundwa n'abatari bake muri iki gihugu cyacu. Tubibutsa kandi ko kuri iyi channel yacu haba hariho amavideo menshi wakunda, ndetse amavideo y'amateka y'abahanzi n'ibyamamare na video zitangaje utigeze ubona. Please jya muri video zacu birebe, ndabizi urazikunda kandi ntuzicuza kuzireba. Kanda subscribe ndetse uduhe na comment. Niba umutima